batagize ngo nawe uri yamburiye biyagunuka mu rwabana cyo turukara bishimbe kandi nkazabitaho urugamba rukara tikyasi wa muzungwe twagira umupadiri ujya kwigisha ubucamanza wabugiye gute Singa zabita huruga muzizute, izimazu vizute, wakwigisha abana, yemukigisha n'abagabo. Ngira ngo nicyo cyakuzanye, ariko niba warazanywe na karane, ahubwo urashaka kukabona. Ati kubanza aragasuzugwe rukara, ndatinya ko ntikaburamba rwagashinga, kandi umwami yambere inkika ye. Amunimba ku butaka amukubise ikirato yamukubise n'ikofe abakemba barirute uruyenzi ruriruka urukandagira ruriruka abemaranzigwe bariruka arebezwa amaso rukara ati bakemba benzi bemeranjiwe yababwiye ngo ikese banyabusa sinabwiye ngo bazagere burayi ntimukangerekere manuga bishinze Amanuka, amukubise icondo y'ingabo, amuhirika kuri rukara, aramuteye rukwira, amukubise iry'igihe y'abagabo, iry'abahutu bise nyirabuhuri, maze arimugeneye mu gihome, igihuru gitakara mu nzira, inkweto zitaha ibugarura, inkuru mbi itaha iburayi, inkuru mbi igataha ikabira nyuma, kwa kavuga nyina w'ivuri, aramwisha indangurura arabwira ngo, birurujya zivugahira muta. Arahaguruka rw'igikundiro ati n'intahana batatu yarutamo kinyange cya rutiroka mu bakeba ati ndakwishe ndetse wanyirimbanya arapfuye umuzungu rukara waba arahunze abakemba barahunze abemeranzigwe barahunze urukandagira rurahunze ko bahungiye ubufumira Imaze iminsi ga rero mugaragu wa rukara bagenzi amutura inzoga mu kibindi amusanga kwa birahira wampimuye ntiwaraye ga rukara ati ntamara mukoganya busa kubigwa bayihananiye rero Yimye yitwa ndesha nyabusa ndati yimye yitwa ndungute yimye hehe se nyabusa ndati yimye kuri rutangira kuvuga ni ugutaruka mu minsi ishize reka tuvuge gatoya ku mubano wa Congo Brazzaville na Kigali Rwanda ndumva iyi nayo ni inkuru iri nshyashya ariko noneho ikiri gishyashya ntabwo ikiri kuvuga cyane ntabwo ari uruzinduko rudasanzwe ariko narwo ngo rurimo udushya twinshi rwanza ngo Sasungeso yarahawe umumetrese nk'uwa Archange Touadera wa Centrafrica ku buryo biracika mbese ku mbuga nkoranyambaga zo muri Congo Brazzaville izaba activiste ba opposition ba muri societe civile n'abaturage muri rusange ndetse ku buryo usangaho rwose ba uruzinduko rwa Congo Brazzaville rwa president Sassou Nguesso rwahuje Congo Kinshasa n'abaturage ba Congo Brazzaville kurenza uko Congo Kinshasa nako Congo Brazzaville yahuye na n'u Rwanda amagambo rero arimo arateragirana hirya no hino ku buryo mbese usanga hashobora kuba muri make
Congo Brazzaville hashobora kugira ikintu gihinduka gihinduka bidatinze. Kubera iki? Kubera ikintu ibintu bibiri. Icya mbere barashinja Denis Sassou Nguesso kuba yararenze Congo Kinshasa akagenda akajya gukorana mariage na Kigali. Kigali iri mirwano iri mu mirwano na Congo Kinshasa ngo bahana imbibi. Cyo ni cyambere. Kindi cya kabiri numvisemo ni kibazo cy'ubutaka. Abanye Congo bariye Karungu ngo yagiye kugaba ubutaka bwabo. Aho buriya ntabwo icyari kuvamo inyungu gishobora kuzavamo igihombo muri uriya mubano. Yenda harandi makuru ushobora kuba wumvise yarenze ayo hayo ngayo mfite Madamu Dalila. Ewe ayo numvise ngira ngo uranayavuze, ariko ikiriho kuri uyu mubano mariage ntabwo izatera kabiri, kuko niba ubyibuka mu gihe cyashize Denis Sassou Nguesso ajya ku butegetsi, wibuke ko bari barimo bamushinja ko bari interahamwe zatumye agera ku butegetsi. Ni nabyo kuko nikona ni n'abasirikare bamu n'abasirikare bahoze ari ab'u Rwanda bamushyize ku butegetsi. Icyo rero icyo kintu icyakibagije, kandi wibuke ko Abanyarwanda bo batibagirwa. Iyi rero Denis Sassou Nguesso ashobora kugwa muri uwo mutego rwose ejo bundi bakamwihimuraho, dore ko yabahaye amahegitari barimo bubaka ngo ngira ngo ni mu cyanya cy'inganda ya hiriya kuri Mpuza, agiha abandi agiha bo muri FPR cyangwa abagiha abo ngabo bamuhaye ubutegetsi. Yagiha reka da yagihaye Christo Venture na FPR Kagame n'agatsiko se bafitanye umubano. Mariage bafitanye umubano, yabahaye za hegitari zirenga 120. Oui, batangiye no kubaka, ngira ngo amakuru numva batangiye no kubaka ngo bagiye kuhashyira inganda n'ibiki. Kuko niba Congo Kinshasa yarimo ireklama ikino ntibishoboka, turabona abitwa ngo bari kuza muri ibyo kubaka n'ibiki n'abasirikare tuzi. Ni gute barimo bategereza abasirikare bangana gutya, abandi bakavuga bati oya ni abasivile, ati no, amasura turabona ari ya yandi, kuko urabona ko bigeze kugenda bakagera Kinshasa bakahayobora barazwi. Peace Venture rero ni yabo ni iri mu bubaka, kandi urumva ntishobora kugenda, urabizi yuko FPR n'agatsiko ke batagenzwa na kamwe. Rero barimo bariyegereza Kinshasa. Uzaba wumva ikizavamo, reka dutegereze uyu mubano wabo, ariko ntuzamara kabiri, kuko ntushobora kumbwira uburyo n'ibintu binasekeje uburyo u Rwanda rujya kwereka rujya kuzengurutsa Denis Sassou Nguesso, rukamuzengurutsa mu bijyanye n'ubuhinzi, sinzi mukamo w'amata, bakamuha inka, sinzi bakamwereka ukuntu bahinga kijyambere, kandi we ibiciro bitazamutse, we hari ibiryo baramuhaye n'umugore, ariko ni ibyo bavuga, nabavuga ibyo bavuga ni ibiri ku muhanda, ariko ni umuco mwiza w'Abanyarwanda wo kubaha baraza. Ubwo rero sinzi uwo muco niba warakomeje, cyangwa ubwo nyine niba yarashatse umuraza, bamuhaye umuraza ntawamenya. Ubwo rero uyu mubano ndabona reka dutegereze turebe icyo uzavamo, ariko kuva abaturage ba Congo Brazzaville nabo bakamejeje, ariko by'umwihariko nibuka ko na Denis Sassou Nguesso nawe ni umunyagitugu amaze igihe yaranze kuva mu gure, bumva ko bafite amateka barahuje, wenda bazakomeza guhuza ntawamenya, wenda Kagame azagera hamwipakururira namwihimureho.
nukubitega amaso ibyahangaha tukazareba iyo Reka byerekeye. wumve, reka twumve gake, gumveho gatoya kuri ibyo aba ba activiste bo muri Brazzaville bavuga, bavuga kuri uruzinduko rwa mbese bavuga ku bijyanye na n'uyu mubano wa Sassou Nguesso na n'u Rwanda Kagame n'ingaruka bifite n'ibyo bo bavuga ku buryo bo baranahamagarira abanyekongo mbese reka tubyumve ho gatoya kimwe mu kinyamakuru by'abanyekongo. Les non-dits, les conséquences et les enjeux au niveau de la politique nationale congolaise. Après, on va passer au deuxième niveau, la politique nationale, la politique au niveau de la RDC et de la souris. Pour répondre à votre question sur le plan national, au niveau du Congo, monsieur Christian Perrin, il faut regarder d'abord une question qui, moi, m'interpelle. Cette question de la cession des 12 000 hectares. Plus de 120 000 km². Vraiment, presque Paris et ses environs. Presque Paris et ses environs. Mais j'ai noté, et j'ai eu comme information, qui devait être recoupée, avant la visite d'État de M. Denis Sassou Nguesso, il y a eu encore des ventes de terres du côté du Kwilu et de la Likoumou. J'ai eu ces deux informations de sources crédibles. Généralement, lorsque je donne mes informations, bon, on me prend pour un fantaisiste, mais après, on me donnerait. Mais juste parce que la personne qui m'annonce la visite d'État, c'était au moins 2 semaines avant. Et la personne me dit, non, c'est pour conforter cela. Donc, du côté du Kwilu et de la Likoumou, il y a eu d'autres terres, d'autres espaces qui ont été vendus. Ah, donc, toujours au Rwanda. Toujours au Rwanda, bien sûr. Mais ça pose le premier problème. Bonjour, là, vous entendez ça? Christian Perrin, c'est un problème institutionnel. Raison pour laquelle je fais une annonce solennelle. Parce que M. John est rentré aussi à démontrer comment il y a eu haute trahison. Parce que la cession des terres répond à un certain nombre de process institutionnels. Tout à fait, oui. Ce qui n'a pas été fait. Ni le Parlement n'a été saisi. Saisi, oui. Ni les ministères de tutelle. Bref, il y a haute trahison. Mais cette autre trahison, M. Christian Perrin, ne doit pas concerner M. Denis Sassou seulement. Donc, j'annonce solennellement aujourd'hui, à la rentrée, nous allons faire en sorte, comme à l'instar de ce qu'a fait M. Merassa et les autres par rapport au pillage de notre pays, nous allons regrouper un certain nombre de forces vives, des forces vives de la nation congolaise dans la diaspora et à Brazzaville et au Congo-Brazzaville, pour interpeller le président de la Cour constitutionnelle, pour interpeller M. Mbouba et M. Ngolo, et enfin pour interpeller M. Pour quelle raison? Parce que demain, parce qu'il y aura demain, ça ce n'est pas éternel, demain ces gens-là devraient répondre de cette forfaiture de la haute trahison comme M. Denis Sassou Nguesso, parce qu'ils ont cédé nos terres à des étrangers. Vraiment. C'est de la haute trahison. Donc voilà le premier volet. Le deuxième volet, il est toujours au niveau national, c'est au niveau le fait qu'ils ont conforté l'axe Kigali-Brazzaville. Monsieur, c'est un non-sens économique. Qu'est-ce qui va se passer aujourd'hui? Qu'est-ce qui va se passer? Le fait que cet axe conforté, automatiquement, il y a une opposition du côté de la RDC, on va y revenir. Et du côté de Luanda, je vous annonce que depuis pas mal de temps, le port de Lobito est aujourd'hui devenu pratiquement le port que la RDC est en train de mettre en exergue avec Luanda pour servir maintenant de zone de transit à la RDC qui était enclavée du côté nord et haut. Ça veut dire quoi? Ça veut dire que le port de Pointe-Noire perd de sa crédibilité. C'est fini. Sur le plan économique. Ouais, ouais. Et bien entendu, sur le plan politique, je veux noter deux choses. La première chose, monsieur, vous savez, le Rwanda a un mode opératoire. Lorsqu'ils s'installent dans un pays, ils exportent ce mode opératoire
qui consiste à neutraliser les opposants de ceux qui, de régimes qu'ils arrivent à soutenir. Et vous avez appris que Vincent Karega, ex-ambassadeur en Afrique du Sud, en RDC, expulsé, oui, a été aujourd'hui retoqué au niveau de la Belgique parce que les autorités belges se sont rendues compte que ce monsieur s'est rendu coupable des assassinats ou des tentatives d'assassinat en Afrique du Sud à travers Kayumba et l'ex-patron des services et en RDC. Ce qui le fait dire qu'il a été retoqué en Belgique. Ça veut dire quoi? Ça veut dire que le régime Kagame, qui soutient le régime de Sassou Nguesso, il faut s'attendre à ce que demain à Brazzaville, et déjà ça a commencé, il y aura des enlèvements, il y aura des empoisonnements parce que c'est le mode opératoire. Et aussi, à cela, il faut ajouter, nous avons dit lors de la première émission, plus de 8000 sujets rwandais, mais Hutus, qui ont fui le génocide, qui ont participé à l'accession du pouvoir par les armes de M. Denis Sassou Nguesso, mais qui vont se retrouver avec les Tutsis qui les traquent depuis 1998 à Brazzaville. Et on avait dit la dernière fois, il y a le risque de transposer la guerre civile qui n'était pas achevée entre Hutus et Tutsis ou à Brazzaville. Parce que les Hutus qui sont à Brazzaville, qui sont installés, qui demandent même la nationalité, ne vont pas supporter à ce que les Tutsis, le régime de Kagame, vient les traquer à Brazzaville. Et je terminerai en disant aujourd'hui, monsieur, toujours dans le cadre de Brazzaville, du Congo Brazzaville, les non-dits, les conséquences et les enjeux, aujourd'hui, il y a une guerre de Curie qui a pris une autre dimension. Parce que, voyez-vous, Bouya a comme sponsor le Kenyan, Ruto. Lorsqu'il est arrivé dernièrement à Brazzaville, c'est Bouya qui était là, parce qu'il avait fait un voyage avant. Il a pris comme sponsor le Kenyan, le président Kenyan Arakel. C'est un businessman et autres. On y reviendra. Christelle Sassou Nguesso, son sponsor, on sait maintenant que c'est Kagame. Parce qu'il a dealé avec le fils Kagame. Mais les autres Kiri, d'Okemba, de Ngolo, il y a des Congolais qui ne supportent pas, et des officiers généraux, qui ne supportent pas quelque chose qui est sans précédent pour notre pays, la vassalisation depuis Massamba Déba jusqu'à Lissouba. Même Sassou A, le Congo n'a jamais accepté d'être le vassal ni d'une puissance occidentale, ni d'une puissance de l'Est, et vous verrez que le Congo n'a jamais abrité. Urabyiyumvira aragira ati ibibazo ingaruka zikomeye zizabaho kuri uyu mubano wa Sassou Nguesso Kagame yazi detaye yavuze ko daboro abanyekongo ntibazemera yuko abatangira ubutaka bungana kuriya hegitari 12,000 arizo kilometere kari 120,000 nkuko abivuze iki kibazo cy'ubutaka muzi uburyo muri Afurika giteye ibibazo ubundi giteye ibibazo cyane cyane ariko ikindi cya kabiri aragira ati ntibyumvikana uburyo ajya guhagararana n'umuntu cyangwa akagira ubucuti n'umuntu ufitanye amasinde n'umuturanyi wacu wa hafi n'inshuti zacu ariyo ko Repubulika na Demokarasi ya Kongo ati ubukungu bw'igihugu cyacu bugiye kuhabandagarira bugiye kuhagwa ndetse Kongo Kinshasa nayo ishobora kuba itazabyihanganira mu rwego rwa politiki abaturage rero bazirariya kuri Kongo Kinshasa aho kugwa inyuma ya Sassou Nguesso. Ikibazo kindi cya gatatu ati uriya mubano wa Sassou na Kagame uzakurura intambara mu gihugu cya Kongo guerre civile. Ya anabivuzeho rwose ati hari bimwe wari wabivuze ndamudariruti hari abahutu abaturage b'abahutu abasirikare b'abahutu nibo barwanya intambara birukana Pascal Lissouba bimika Sassou Nguesso. Ejo bundi umusesenguzi nari mfite yatubwiye uko byagenze
n'uwabigizemo cyane cyane uruhare mu guhuza Sassou Nguesso na Perezida Kagame ari umudamu yitwa nde Seraphine umwe wari ministre wo kucyura abantu n'impunzi n'intuzi Mukantabana kubera ko nyine kiriya igikorwa cyo guha ubutegetsi Sassou Nguesso cyari cyaratumye umuryango we n'abamuri hafi bose biyumvamo ziriya mpunzi zari zihari noneho rero noneho ubwo baca kuri mu Rwanda baca kuri uriya Mukantabana noneho abageza kwa Sassou Nguesso kuko barimo imbere cyane nuko rero nawe arabahuza baremeranwa niba nabwo yabafashije gucyura zimwe mu mpunzi no gutanga amwe mu mabanga agomba kuba Mukantabana ngo yari ari muri ya shyaka ya mbere ya kera y'impunzi banza LDR ahari nuko ubwo rero arabivuzeho ati ibibaze bariya abantu bagiye kuza kandi usibye ko na Kongo ngo yerekana ko ari abasirikare bazahaza bavuga ati ni abasirikare bazabohereza Kongo Kinshasa bavuga ati ni ababaga muri Kongo Kinshasa bagiye kwimukira i Brazzaville urumva ko batangiye kubona n'amakuru urumva uburyo Kongo nayo izabyitwaramo itazabyemera begeranye bizamera nka kuriya kwa Ukraine na n'Uburusiya niba abantu bashobora kugereranya mushobora kubigereranya bakavuga ati buriya Uburusiya ntabwo ari uko bwashakaga intambara na Ukraine ahubwo icyo butashakaga cyo Putin atashakaga nuko OTAN iza ikazana ikajya ku marembo ya Uburusiya kuko bazi ko nta cyiza babashakira nari bavuga ati cyiza ahubwo rero mwebwe twabarwanya none mutaraninjira muri yo otayanye no muri Kongo rero uriya musesenguzi nuko wenda nshaka ko byose tubijyanira hamwe nicyo avuga ati Kongo Kinshasa ntizabyihanganira kuko irerekana ko babasirikare babaga muri Kongo Kinshasa bahagiteye ibibazo avuzemo na Karega avuzemo na buriya Karega twaze tuvuga ati nibo bazahazana Kongo Kinshasa rero irengera noneho azanamo n'iriya guerre civile ati urumva agiye gushoza guerre civile mu gihugu cyacu muri make ni nkaho yanavuze ati ba basirikare bari bamushyigikiye nuko bamwe bavuga ngo barashaje ariko burya igisirikare ni tactique na technique akabenshi yenda ngo barapfuye niko bavuga ariko ibyo byose ni nkaho bavuze bati abo nabo baracyahari bariyensitaye barasaba n'ubwe n'igihugu none ugiye kubazaniramo abandi basanzwe bahigana bo mu bwoko bwa Hututsi baje kurwanira iwacu nubwo yavuze ati bariya bahasanzwe bamaze kumenyerana n'abanya Congo Brazzaville noneho bazagira abo birariyaho ni ukuvuga urebye ni nko kuri opposition noneho hakazaza rero n'ab'i Kigali bakazaharwanira kandi madamu ndarero wenda kugira ngo natubwire n'icyo ubitekerezaho aho bagiye byanze bikunze ni ukuvuga ko na Kagame ntabwo azabura kohereza y'abasirikare nk'uko yabohereje muri Centrafrika nyine bazajya guhagarara kuri buriya butegetsi bwa Sassou Nguesso kuko biragaragara byo ko nuko tutarangije ko yarangije ararangiza undi avuga ati icyo tugomba gukora abaturage ni ukubahamagarira gukora kudeta ni ukubahamagarira kurwanya Sassou Nguesso n'agatsiko ke bataragira ibyo badushoramo ngayo nguko uko abanya Brazzaville ubu ngubu uriya n'umwe ku mbuga nkoranyambaga ku maradiyo yabo ya opposition arapoza ababiburayi n'ababa muri Brazzaville ubwabo nicyo kintu bari bo bavuga batangiye gukora control campagne dongo sensibilisation yo kurwanya biriya muri ya mubano wa Kigali kugira ngo barwane ku busugire bwabo cyane cyane avuga yuko ngo bavuga ko ngo babatangiye ubutaka bitaciye muri parlement ntaho byanyuze hamwe n'ibyo bindi byose ibyo bibazo izo nkurikizi zose avuga ngayo nguko madamu Dalila urabona wowe ziriya nkurikizi
ziriya nkurikizi za bavuga zavuye mu mubano wa Sassou Nguesso na Kagame zitagiye kotsa akarere. Nibyo twatangiye tunabivugaho, nawe urongeye ibisubiramo. Ukuvuga ngo aho Kagame yageze na karagatsiko ke, umuriro watwiteguye kuri bwana. Kuko urabona ko urumva yawakije mu Burundi biba nk'ibivuye kugira gutya aza muri Congo. Congo ati sinzahava kuko amabuye y'agaciro ahari. Centrafrique naho induru ziravuga, naho ugira ngo warabyumvise ko ejo n'ubundi iminsi yashize hanaguye umusirikare wacu bavuga umwe, ariko urabyumva nawe uko biba byagenze iyo bemeye umwe aba hariho benshi. Urabona imibanire nko urugero wenda twatanga nko muri Malawi, reba imibanire abanyarwanda bari babanye yo, baba b'impunzi, baba babonye amanasiyonalite, bari babanye n'abenegihugu, nta kibazo cyari gihari. Ariko ikibazo cyaje guterwa n'abandi n'u Rwanda iyo rugezeyo. Reba za Mozambique, reba he, ahantu hose uraza gusanga EFPR yageze isiga iha ibateranyije nk'uko twakomeje tubikomoza. Rero na Congo Brazzaville nk'uko barabokoza bayo barimo babivuga, ntago bakagombye kugwa umutego nk'uwo Congo yaguyeho nk'uko babivuze ko u Rwanda rugeze rushaka gufata byose. Kuko ubahereza ikiganza bagakurura n'ukuboko kose ngo kose bakujyane. Ni ukuvuga ngo rero kuko bo bari bafite amahirwe yo kureba experience aho u Rwanda rwagiye rujya, ntabwo bakagombye kwemera yuko u Rwanda narwo rubinjirira. Kuko niba mbyibuka neza aho ibiciro nko nk'ibiciro bisanzwe by'ibiribwa biri kuri ngira ngo biri kuri 3% niba atari kangahe, ntabwo bigeze muri 5%. Navuga mu Rwanda ry'ibiciro y'ibiribwa twebwe byageze no kuri 70%, 60%, za 40% ariho turi. Ubwo rero urumva yuko uyu mubano wabo ugiye gutuma ugani Congo Brazzaville igirana ikibazo na DRC kandi bitari bikwiye. Mu by'ukuri wa mugani nk'uko abivuze, abaturage nibatangira kwigaragambya bakajya mu muhanda, urumva kuva Kagame nawe yafashe hariya ari buviremo aharehereza abajya kumurwanirira. Congo Brazzaville nayo ibibaye umuriro. Ikiri bube ni kimwe ngiye mbona ingaruka zirimo abaturage ba Congo Brazzaville, wa mugani wabo nibacane ku maso, kuko nibadacana ku maso baraza kubona ibintu bitigeze bibi iwabo, baraza kubona ibiba handi bajyaga bumva nk'amateka, baraza kubibona mu gihugu cyabo. Birasaba rero kugira ngo bakomeze bamagane hakiri kare, kuko biri mu ntangiro, bamagane kuko irigaba rimeze gutya, ubushuti bukururanye bigeze ahangaha ntabwo buba buri ku busa, buba buri ku nyungu zabo bwite. Birasaba rero kugira ngo abaturage b'ubwabo bahaguruke barwanire inyungu zabo, bahaguruke bagire icyo barwanya hakiri kare amazi atararenga inkombe nk'uko yabivuze. Naho ubundi biraza gukurura umubano mubi n'abaturanyi, kuko u Rwanda ntabwo ruri bubyihanganire ko igihugu cya Brazzaville gikomeza kuba igihugu nyagihugu kandi rufite byinshi byo kugira ngo rurwanye, kugira ngo nacyo kibe igihugu, mbese gishobora no gutera inyuma. Kuko u Rwanda rwe rukunda kwigaragaza ko ari rwo rushobora kujya hejuru. Ibi rero ari kubabwira ngo arabahibi nataba ari gutegeka ngo ayobore, ntago bizashoboka. Ubwo rero kandi Sassou Nguesso nawe nubwo yamwemereye amahektare akamwemerera umubano n'ibiki, azajya kwireturuva, niyireturuva akabona, nawe umura amaso akabona yuko
no kumuyobora nabyo birimo agatangira kwirevolta intambara za nabo bazatana umubano bacana umubano yararangije umwinjirira nareba nabi nawe bamukureho bamwice cyangwa barebe uko babigenza utaranakomeza aho ni naho ikibazo kiri uriya munyapolitiki yanagaragaje uriya mwaktiviste ari wavuga kuri Karega avuga ati twitegure za assassina twitegure za revoma muri Congo ko wakomeza niko bimeze rwose kuko bitegura akavuyo na evenement zitigeze ziba muri Congo Brazzaville ubu ngubu bagiye kuzibona kuko bahakandagiye uko mu by'ukuri kuramutsa Kagame ni ukuramutsa shitani ubwo rero ubwo baramukije shitani banayakiriye bahagarara ibereke aho ibera shitani rero ndumva ari icyo nakongeraho murakoze urakoze ni wakoze madamu Dalila kuri ibi bitekerezo byawe ndetse n'ubusesenguzi bwawe kandi bwiza bwa bunyuze nkaba nagira ngo dusubikire ibiganiro byacu ahangaha tuzabe tubisukura ubutaha cyangwa dukomereza ubutaha kuko izi ngingo zo rwose ni zizahoraho kukuba mu karere birasaba ko abadashoboye uburyo bwo kugera ku makuru tuyabashakira bashoboye ndashoboye no kuba babyumva nk'uko nk'izi ndimi bavuga nuko abashoboye kubyumva mu bibasobanurira nkaba rero nyirango ushimire Madamu Dalila ku bitekerezo byawe ndetse n'umwanya wawe nkaba rero nagira ngo mbere y'uko dusoza nk'umwanya ubanze nimba hari icyo wumva wavuga ku ijambo ry'umwanzuro kujyanye ku biganiro by'uyu munsi nako wenda ku byatambutse wabivuze twaba ku bya Karasira wabivuzeho wenda wahaba no kuri biriya bitero bya Kongo n'u Rwanda biriya ntambara n'iki ariko kandi urasanga byose ko ari urukururane nta nubwo bitandukanye n'ibi ngibi nanone byo muri Congo Brazzaville none Madamu Dalila nimba hari icyo mwumva mwaba mushigaje cyo kuri uyu munsi ndumva nabaha umwanya kugira ngo musezere ku bari badukurikiye n'abazadukurikira murakoze urakoze cyane bwana Fabien ni njye ugushimiye ndagushimiye ko mwanyakiriye muri iki kiganiro kuri radiyo urumuri twavuze byinshi ndetse twaganiriye kuri byinshi tunatabariza abari ku kaga icyo nasaba abanyarwanda ni uko baba abanyarwanda baba abakongomani ndetse hiyongereyeho na Congo Brazza birasaba kugira ngo buri muntu wese ikibazo akigire icye duharanire kugira ngo tutahirize umugozi umwe umwe ntabone mugenzi we ari mu kaga ngo avuge ati ngo nibindeba kuko bitarangeraho buri muntu wese arwanye ku buryo ashobora kurwana turwanire ishyaka buri muntu arwanire ishyaka mugenzi we ikindi cyo nicyo kizatuma tugera kuri ya mahoro arambye ya mahoro y'umutima atari amahoro kuko batakurashe cyangwa kuko umwana wawe urumva umwana wawe atariye umwana wawe atagiye ku ishuri uba utameze neza mu by'ukuri nta mahoro uba ufite birasaba kugira ngo turwanye dufatanye dushaka amahoro y'inyuma ariko dushake n'amahoro y'imbere mu mutima nizo tuzaba dufite amahoro arambye ubwo rero birasaba buri muntu wese azana itafari n'undi afatirye buri muntu wese uko ashoboye akora uko ashoboye twikize iriya ngoma y'agatsiko ikomeje guteza ibibazo hose ikomeje gutsikamira abanyarwanda by'umwihariko ndetse n'abanyamahanga nabitabaretse no guteza akaduruvayo mu gihugu cyacu ndetse
n'ibihugu duhana imbibi rero ndumva buri muntu wese twafatanya tukagira kandi nidufatanyiriza hamwe tuzagera aho tugeze aho tugera kandi n'aya mahoro arambye bwa bwisanzure ya demokarasi duhora turirimba mu magambo tuzayishyira mu bikorwa buri muntu wese tuzagira igihugu cyiza kuko nk'uko bakomeje kubivuga ngo ni igihugu gitemba amata n'ubuki uko nituramuka tugize amahoro mu gihugu cyacu tuzayaha n'abaturanyi ariko mu gihe nta mahoro dufite mu gihugu cyacu ni nayo mpamvu tuyabuza n'abaturanyi ndetse n'aho tugenda ugasanga nta mahoro ahari kubera yuko igihugu cyacu nacyo nta mutekano uhari birasaba rero kugira ngo twikize ingoma ya Kagame na FPR kandi twese dufatanyije ubwo rero ndashimira by'umwihariko abakunzi ba radiyo urugwi ndavuga inkoramutima ndagushimira nawe ndetse na timu yanyu harimo Simpunga n'abandi bose mufatanya ibiganiro byiza mugeza ku bumva ururimi rw'ikinyarwanda Giswahili ndetse nimwe na rimwe n'ikiganda njya nyumva iwanyu n'igifaransa ni ibintu byiza cyane kuko bituma amakuru mutanga ndetse n'impanuro mutanga zigera kuri bose ndabashimiye rero kandi mbaragize amahoro y'Imana ndetse n'imigisha yayo yibifuriza uze kugira umugoroba mwiza ndetse n'abari ku manywa nabo baze kugira umunsi mwiza urakoze cyane benshi nitwe tugushimiye cyane madamu Dalila twizere imana kubera ubwitange bwawe kubera kandi no gufatanya hamwe natwe ndetse n'abandi banyarwanda muri iyi nzira ibigamije gushakira ineza abanyarwanda gushakira icyatuma abanyarwanda babaho neza ari nawo murongo wa radio urumuri tukaba rero rwose mu izina ry'inkoramutima za Radio Urumuri mu izina ry'ubuyobozi bwa Radio Urumuri ndetse n'abakozi bagenzi banjye bakora kuri Radio Urumuri no kubanjye bwite ndagushimiye cyane rero nizere yuko bidatinze uzagaruka ndetse binashobotse wahiturira muri Radio Urumuri rwose kandi n'ubundi ubanza ariko bimeze Madamu Dalila urakoze cyane namwe ndabashimiye yese nizere ko ubwo abari badukurikiye ubijeje ko tuzasubira vuba cyane rwose la promesse est une dette bazaza rukora rero yaguye imyambi y'umutana n'amacumu y'indagara bararanye inkwaya ntabigaruka baragenda no kuri rutangira aragenda no kwa ndungute barane mara za ndungute gata yahatwe n'umwami sokuru yahatwe n'umwami nonurangenda abazungu nanganya n'abazungu mbavuga ati narabimenya garukora umuranda bakurinda baruga karinda inka y'umweru ikonsa ikimaza cy'urusego asigaye n'inkwaya nabegaroka na cya bihinda na yengabo basigara batwe ku uwo mwanya bawureze y'urwaniko tuvuye ku muzungu witwa Bwana Yazima rero barutuma kuri ndungute bazafate rukara mu gitondo rukara araza ahura n'umuhungu nyir'inkwaya rero ati garuka rukara bakubuze bakubuze cyane n'ikoneye ugiye gupfa rwose mba nkuroga ngatumura mwana wanjye sinjya kugwa mu gihuru ahubwo nzapfene Thank you.
Ati waraye gandumbuse ngatese na buraho garukara Wino tubuze rukara Rukara yagiye ku gisoro arabuguzana nduke Abona pahuro rero aturutse mu bikenge by'amarembo aramukebutse rukara Yabaye inka bishinge byose ndungutse nawe ibiribyo nanganye nabyo birage Ati humuraga bikuringa ngatinda gukirindinze ahubwo wantanze mbaga bw'umwami Araje pahuro se bwangu Ati yaburukara ngati yabona yanganiye na shobuja Arazaramukomeza pahuro abasirikare baramukomeje Baramujyanye rukara apfukama rwose ahendera ndungute ati ntukinirwana ndumucaba ndagiyumbije kunerwa semukanye Ngiye kwishyura icyo nakoze ariko wowe uzishyura icyo utakoze Ageze mu ruhengeri rero hariyo kwagwa na yazima ngo nazima tiyamburukara ndatiyabuna yanganiye na mwene wanyu Sinshaka kwambuza abana kandi mbarora ndabafite bitagira inkwaya na bigaruka Caruhinda na nyiringabo nyamurongo na ruhigira kurinda bite kombe ry'abarashi na karimi gabanyiri inkwaya ubanza umwigire ko nubwose ngo muzi kwandika kandi tubimba riziki ati yembwira uwisha umuzungu abagije ruganda bw'abagenzi ati uwisha umuzungu ni rukara arogera waza ruhanga ati uwisha umuzungu ni rukara Yagegero zirampuhwe ati uwisha umuzungu ni rukara Ati ntubyumva se rukara ndetse ndabyumvaga rwose nubwo wambarizaga ubusa Ninjye wamwishaga rwose ntabwo mbigoragoraho Wino nyongwe se rukara ati harya kunyongwa ni ubuki Barakumanika mu giti maze bakurasa urufaya Yabaye inka bishingwe mbese ngiye kugwa mu kimanyuko nshimba Cyose wa muzungu we umpa inzoga ya gitoti maze nkunde nyuma njye kunyongwa Yakwera bashabaziye ati mu ntera inzoga mwende tubasha sarage Amuhaye inzoga y'urwagwa akabona abereye mwene bishingwe sinzi kunywa kibumbi Amuhaye inzoga y'amagwa akabona abereye mwene bishingwe sinzi guhegeka ibifuzo Kegira inkwayaga mwana wanjye muzanire nyiragatare bagenzi maze nyimwe kandi njye kunyongwa iragatare arayinyoye rukara isangiyega n'abakemba ateretse abakemba n'abamanzigwe ateretse urukandagira sebagenzi bakemba mbasezeyeho rukandagira mbasezeyeho bemeranzigwe mbasezeyeho bana banjye bamurabyeho ndagiye kunyongwa bagenzi ngiye kwishyura ruyigana nishe Ati cyo wa muzungu we maze ntukankorere ku bana umuntu yapfuye ari umwe none kandi nanjye napfuye ndundi ahubwo ngiye kwishyura rero abana banjye bazahama aho ngaho Ati ndabikwemereye rukara genda ujye kunyongwa Uretse rukara
Nshuti rero mpora mutima za radio urumuri nahangaha ibiganiro byacu kuri uyu munsi ku itariki 28 Nyakanga 2023 bisubikiwe nkaba mbararikiye n'ibindi byiza cyane bizaza ejo nyine ku munsi w'isabato ejo ku wa gatandatu itariki 29 ntimuzacikwe rero muzabe muhari kandi mukomeze kubikurikira Radio Rumuri ibiganiro byacu bihoraho kandi namwe ibitekerezo byanyu tubihaye ikaze kuko nabyo birakenewe kugira ngo abanyarwanda bashobore kujya bagira icyo bafata bumva cyangwa bunguka. Uyu munsi rero mwari kumwe nanjye Fabiane Mita kwamba sezo ngira ni muhorane Imana.